Quando io qua su usava, quando sono garusciamo a TV, mi dire a Mahoro Imana, detto non mi dice a io. Ningiwe, umukunzi wanyu, ubasuhuza, nitwa Rushema Jeras Shadad, uzwi ku izina rya Ndaberetso, nkaba umuhungu wahishakiye. Nshuti z'Isonga Rushema TV rero, uyu mwanya ni umwanya tugiye kuganira ku bintu bibiri. Icya mbere, abantu bagira uburwayi bw'amaso. Icya kabiri, abamama cyangwa se abadamu bafite abagabo bakunda kubaca inyuma. Nshuti z'Igisonga Rushema TV rero, mbere ya byose nagira ngo mbasabe mukore subscribe abatarayikora. Bamaze kuyikora turabashimye cyane muri imfura. Utarayikora nawe arasabwa kuyikora, ugakora kuko azogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye kugeraho uri uwa mbere. Hanyuma ukore subscribe, woherereze na bagenzi bawe cyangwa se n'inshuti zawe, kugira ngo buri wese agerweho n'ibiganiro byacu byiza kandi by'umumaro. Inshuti z'Igisonga Rushema TV rero, mwibuke kandi kujya mutera komenti ku biganiro byacu kugira ngo tubone ko muba mudukurikiye. Hanyuma mukore na like kugira ngo tumenye ko ibiganiro byacu hari icyo byabamariye cyangwa se muba mwabyishimiye. Igisonga Rushema TV rero, uyu munsi twatekereje ku bantu bafite uburwayi bw'amaso. Ariko uburwayi bw'amaso, umuti tugiye kubabwira ntabwo ari umuti ukiza burundu amaso yose, kuko hari amaso aba afite impamvu, hari amaso aba aremereye akeneye guhura na muganga, hakaba n'amaso nawe ubwawe ushobora kwivurira kandi akubabaza, kandi ari uburwayi ufite burimo kuba utareba neza cyangwa se kuba amaso akubabaza akurya. Umuti tubabwira rero, iyo byanze iyo ukoresheje ntibyemere, mu by'ukuri ugerageza gushaka muganga, ukegera muganga akagupima akamenya ikibazo cy'uburwayi bwawe akaguha umuti, kuko umuti tugiye kubaha ni umuti ukungahaye cyane kuri vitamini A. Vitamini A rero ni vitamini ikunda kuboneka mu bintu bitukura cyane cyangwa se by'imihondo imbere, cyane cyane nko mu mbuto no mu mboga ibamo, ariko cyane cyane vitamini A ikungahaye cyane cyane ku bintu by'umuhondo n'umutuku. Ni ukuvuga nk'inyanya, karoti, imyembe n'ibindi bintu usaturamo cyangwa se ukata ukabona imbere mu muhondo cyane cyangwa se ni umutuku cyane. Inshuti z'Igisonga Rushema TV rero, nongere mbibutse gukora subscribe, ugakora share, ugakora ukazogera ndetse ugatera na comment kugira ngo tumenye ko ibiganiro byacu biba byagushimishije. Mbo rero, umuti nta wundi, ni umuti twese duhorana, ni umuti twese duhura nawo, ni umuti twese dukunda gukoresha. Ufata karoti ebyiri nziza zimeze neza, ukazironga neza utazihase, wamara kuzironga n'amazi meza yizewe, ugafata rape utayumva ni kariya nakita akamashini cyangwa se akantu ko kurapa, nzi ibyo twabivuga, ko gukatakata nka karoti cyangwa se utundi tuntu kugira ngo habonekemo ibiheri. Bo urayirapa, bamaze kuyoza neza n'amazi yizewe, bamara kuyirapa ugafata akarahuri cyangwa se ugafata agakombe ugashyiramo ya karoti yawe warapye, ugafata amazi
mu karahuri ka litiro 50, ugasuka muri ya karoti yawe ukayivanga neza, amazi agakora yose akaba umutuku. Warangiza ugafata ya mazi ukayanywa. Ubikora mu gitondo mbere yuko ugira ibindi bintu ukora cyangwa se ikindi kintu ushyira mu nda. Warangiza ukongera kubikora nimugoroba mbere y'isaha imwe kugira ngo ujye kuryama, hanyuma ukabikora mu gihe cy'iminsi 30 yonyine. Iyo minsi ishize ukabona nta kintu bigufashije, mu by'ukuri amaso yawe baremereye, abaraya muganga ugomba kubanza agapima amaso akamenya ikiyatera, akamenya icyo avura. Uwo ni umuti wizewe cyane, wafashije abantu benshi, kandi na n'uyu mwanya ugifasha abantu benshi. Ntimuwusuzugure mu gihe ufite ikibazo cy'amaso utarabasha kumenya icyayaguteye, mu gihe utarabasha guhura na muganga. Uba ugomba gukoresha uwo muti iminsi 30, amaso aba yakize neza. Iyo ari amaso adafite izindi mpamvu ziyatera, hari abantu rero barwara amaso, hari abakunda kubyita ngo ni amabyarirano, hari abakunda kubyita ngo ni gakondo iba yabakurikiye, ugasanga umuryango wose wenda ugiye uhuma, cyangwa ugasanga bose bagiye barwara amaso. Ayo ngayo urumva biba bisaba ko uhura na muganga bakamenya ikiyatera. Ariko mu gihe ari amaso akubabaza cyangwa se ukabona utareba neza, uwo ni umuti ugufasha cyane cyane, kandi si nacyo gusuvura. Uwo muti uvura ibintu byinshi, ufasha kukurinda sima n'indwara nyinshi cyane ntabasha kurondora. Uwo ni umuti niwo utarwara amaso, ariko uwukoresheje hari indwara nyinshi ziterwa no kubura vitamini A. Uwo muti ntabwo ari vitamini A gusa uguha, uguha na B na C, byose ubisangamo. Ukaba wakurinda n'amavunane, ukakurinda ibyo bita ibibwa cyangwa se ibinya mu mubiri, ukakurinda kwipfundika kw'amaraso, ukakurinda ibintu byinshi, kubyimba imitsi, ibintu nk'ibyo. Ubwo rero icyo gihe niyo waba utarwaye amaso, uwo muti uwukoresheje ufite utubazo tumwe na tumwe tw'umubiri. Hari igihe tuba duterwa na vitamini nkeya mu mubiri. Mbo vitamini A rero ni vitamini ikunda kuboneka mu mboga, karoti, inyanya, mu bintu mbega bifite imbere hatukura cyangwa icyatsi kibisi. Kandi iyo vitamini uko iboneka vuba ni nako ishira vuba, bivuze ngo ibiryo byaraye inshuro nyinshi vitamini A inshuro nyinshi iba yagabanutsemo. Urya ishaka vitamini A ugateka ibyo bintu yishakiramo, biba bisaba ngo ubirye. Ikindi kandi burya ku bantu bavuga ngo umuntu arye dukeya ngo dufite umumaro, ibiryo bikeya bifite umumaro bingana na byinshi bitawufite. Nk'uko mu kiganiro cyacu cyashize tubabwira ibijyanye no kurya, uburyo ugomba kurya n'urugero ugomba kurya, burya kurya ugahaga buri gihe mu gitondo ni ngombwa, ni ngombwa. Nongere mbisubiremo ngo ni ngombwa. Ugomba kurya ugahaga, saa sita ukarya, nabwo ukarya mwayene ntuhage cyane, nimugoroba byo ukarya nk'utabifite. Ubwo rero mujye mwubahiriza gahunda tuba twabahaye, ko aba ari gahunda zizewe kandi z'ingirakamaro. Inama zacu ni ukuri zifasha abantu benshi. Hanyuma icya kabiri, abagore bagira abagabo baca inyuma cyane. Twababwiye ko nabyo tubibabwiraho, gusa byo birasaba ngo mujye muduhamagara igihe bibaye ngombwa tubabarangire uwo muti, kuko
kuba uri attention, ntabwo tugomba guhita tubivuga gutya ku mugaragaro ejo cyangwa ejo bundi wasanga uwagutwaye umugabo agutanze kubikora akagutanga kuwumuha bikarangira ahubwo wowe atashye mu rugo ntagire icyo akumarira, ubushake bukabura, intege zigacika, kandi urugo ukabura rusenya, natwe tukaba tugufashije gusenya urugo rwawe. Rero wowe mugore ufite icyo kibazo ugomba kutubwira, waduhamagara, watwandikira kuri WhatsApp, tukagira ibyo tukubaza, tukamenya koko niba uwo mugabo ugiye gukorera ibyo bintu ari uwawe atari uw'abandi ugiye gutwara, ugiye kwihambiriraho. Nimero yacu rero ni 0783456579. 0783456579. Ndasubiramo 0783456579. Iyo ni nimero iboneka kuri WhatsApp ndetse no kuyihamagara iraboneka. Rero igihe wumva ufite ikibazo cyo kuba umugabo aguca inyuma, ugomba kutubwira tukagufasha. Ni ibintu byoroshye cyane, ni ibintu udashakira kure, ni ibintu ubana nabyo, ni ibintu ugendana nabyo. Umugabo wawe yajya kugenda bikanga, yajya kujya mu gikorwa ahandi hatari mu rugo rwe, bikamunanira kandi yagera iwawe bikemera. Yego, ni umuti wizewe cyane. Rero ni umuti utari uburozi, ni umuti utagira ingaruka, ni umuti utaribwa, utanyobwa. Ni umuti ugomba kwikoreshereza ubwawe, icyo kigakemuka rwose. Hehe no kongera kuguca inyuma wa mugore we. Bakunzi b'Igisonga Shema TV, rero mbaye mbashimiye gukurikirana ibiganiro byacu, kandi ibiganiro byacu nakagaruka. Biragusaba rero gukora subscribe, ugakora share, ukoherereza nyine abandi, ugatera comment, ugakora like, ndetse waba ukeneye ko ibiganiro byacu bizajya kugeraho uwa mbere, ugakora ko kazogera, ubundi tukibanira ibihe byose, ukajyana n'inama zacu, ukajyana n'ibiganiro byacu isaha ku isaha. Tubagezaho ibiganiro bibasetsa, amakomedi abasekeje, inama z'ubuzima, ndetse turi gutegura no kujya tubamamariza. Ukaduhamagara tukaza tugakorana ikiganiro, tukakwamamariza ibikorwa byawe, tukakwamamariza umurimo wawe, ugatera imbere, ugashyiraho nimero ya telefoni, ubundi bakajya bakwihamagarira isaha ku isaha, umurimo wawe ugatera imbere. Mbaye mbashimiye bakunze b'Igisonga Shema TV. Rero nkuko natangiye mbibabwira, ibiganiro byacu nakagaruka. Ubutaha tuzabaganiriza n'ibindi, kuko icyo nicyo twiyemeje. Twiyemeje kubagirira umumaro igihe icyo ari cyo cyose, kandi tubashimiye ko mudahwema kudukurikira. Urukundo mugenda mutugaragariza, natwe nibwo rutuma tugomba kujya tubagezaho ibintu byose bibafitiye umumaro. Ciao ciao, murakoze, murakarama.